mugoroba mwiza mwese mukomeje gutega amatwi 95 n'ibice 3 ni BNB FM mwezi nisere ko mwese mwese neza cyane nta kibazo na gitoya kuri wa gatanu tubaye ikaze mu kiganiro sport bar cyo kuri wa gatanu tuba turi live kuri YouTube tukaba kandi turi live kuri Twitch nuko twumva nta kibazo na gitoya cyane nizere ko mwese mukomeje kumirirwa neza cyane mu cyo tarukanye by'isi muhererimo mbahaye ikaze mu kiganiro cyo kuri munsi kiri mu byinshi bitandukanye twereke umukinnyi ku mwanya wa 10 umukinnyi ufite imodoka ihenze mu gihugu cy'Ubwongereza abantu bari kuri YouTube channel barajya baza abahite banatubwire ubwoko bw'izi modoka uko nge nabaryi nyonza tuvuka mu byaro ariko harabana bo mu bakire baba badukurikiye bazi izi modoka bazibonye hakirikare urageze uhita tubwira uti ingi nayibonye n'ubu bwoko runaka yari kokomoye reka bazizane tuzirebe ubwo nabane kuri YouTube bakomeze bazanye umwanya cyo umukinnyi ufite imodoka yenze mu gihugu cy'Ubwongereza bamwita yabanza wayizane tuyirebe tuyo nyirayo ku mwanya wa 10 turahasanga umusore ukomoka mu gihugu cya Cote d'Ivoire akinira ekipe ya Crystal Palace bamwita Wilfried Zaha imodoka ye yayiguze ibihumbi 271,466 by'amapounds Lamborghini iri mu buhe bwokora Aventador dare babana mu bakira bonye batangiye ku twa jengo amwe Claude Shaka bonye ndabona nga abaravutse nyine basanga byose bimeze neza akazi kabo ari kumenya nyine imodoka nshyashya zasohotse gusa eh baharano bameze bati filime nshyashya zasohotse imodoka nshyashya zasohotse ama telefone agezweho ama yandi ya danje nyine imwe muhanzi ari kubica bigacika muri Amerika eh utakumva yumva indirimbo nyafrika babahari abo ngo nabageze gute abavukiye mu bitaro abo batanga abatara ya kamanda igihe ku mwanya wa 9 turasanga umunya Cote d'Ivoire na none bamwita Nicolas Pepe akinira ikipe ya Arsenal ku 271,466 izi modoka zigura kimwe kimunya furi kugeza irondera ubundi iyi modoka niyo yabera bagomba kubanza gutunga yeka zata we ibazuye nari gukata mu gatsata wagira ngo icyo gajuru cyaguye kwiza iyo makuru ya kwandika niyo niyo iyo yabatari we bibaye ngo mwene ko ije Kigali ukayigendamo ibiye makuru ya kwandika ngo Kigali ari rimwe kuzamuka kuri amuhanda wa Kimisagara yerekeza Nyamirambo ushaka kuvuga uti muve mu nzira icyo gajuru kiraguye kwisi niko arasanga mu manyarwanda ni hafi miliyoni 288 z'amanyarwanda ayo ni make babaye mbaka ya ku mwanya wa 8 hari undi munyafurika nanone bamwita Mohamed Salah atunze imodoka y'ibihumbi 271,466 Nyafurika bahira mu isoko rimwe yankundira miryango yawe ukuntu yifunga ni ubwoko bubu yari kubanza ni nk'inzu najyana nayiraramo yize yo mosara ari ni mukinyi w'umunyarwanda ufite imodoka ifunga kuko riyo Rosa Faust Sengimana yere nabakiri bano mubakiri Sengimana nawe ni wo mubakiri urumva ari ku mwanya wa 8 bakinyi bafite imodoka zi henze kabisa za kamara mwanzo urumva mu Nyafurika umaze kuyabona umuntu umugirwa se niki ni imodoka kabisa wamubwirwa niki se amubwiwe ni imodoka none kuri yagiye nabo nose kajya hindukira eh that's Mo Salah cyane rwose abanyafurika ni bamwe mu bahenze bari mu Bwongereza ari bamwe mu bahenze rwose Crystal Palace birondere yeye ni yirondere Crystal Palace Were ku mwanya wa 8 ku mwanya wa 7 Sergio Kun Aguero Lamborghini 271,466 Isaka Chris Lamborghini Aventador Pisa Eba praka ya hantu biherereye ariko bisaba guhengereza kugira ngo uyibone Rekira nta mupolisi uhengereza yabahengereza yengeza iki Cyangwa ikamusaba kugwa wewe zara wamubona eh ara wayibwa apfa kuyibona bya ovyo ovyo cyagenze bitese Zimodoka n'umuvuduko ziba zigenderaho umupolisi yahagarara hemwe ko byara ha rega chama chimenshi cyane uyu muhungu bamwita Michiba Chuwai ya ba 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 Ni imodoka ya Michiba Chuwai
ayo bamuguze yose yaguze imodoka ibihumbi 275 tugeze mu rundi rwego imodoka yitwa Rolls-Royce down ngo Rolls-Royce down waretse abantu mu bakirize imodoka bakazitubwira neza Benjamin icyo cyo nzanze kugisoma Rolls-Royce down kinyonza imodoka zaba zari zasohoka Rolls-Royce down ni tarukanyije na cyanganye n'imisoba ibice bice nyemisobice kubivuka niba neza witeje ni imodoka myiza njya ya micibat cyo reba n'ukuntu aba yambaye kweri Rolls-Royce down kajezi keza cyane ka Lakers ameze neza micibat cyo naho umupira washinye ago na gawara tutsa bomederi ari ku mwanya wa gatanu ahangaha twageze mu rundi rwego wa Tottenham Hotspur umwongereza uri mu rugo kavukira udatije n'imisoro ibihumbi 360 iyi yitwa Rolls-Royce Phantom ntagari down Rolls-Royce Phantom mari nyonzi izi marike zizi modoka zirakurenze ariko ngiye kuzisoma ntacyo bintwaye uzaba ukubitira iriya pine ipine ry'imodoka ya Bamedeli nahindura umuryango wanjye ubuzima mari nyonzi ryagutunga iri pine nahindurira umuryango wanjye ubuzima kabisa rwose sibanga imodoka yitwa Rolls-Royce Phantom kubihumbi 360 tugeze ku mwanya wa gatanu y'amapound hanyuma ku mwanya wa kane number 4 amashi menshi cyane kuri Roberto Firmino twaza cyane y'umweru wanzi ni mona restora ariko ha nigitanga cheka tata we nasar cyo sa nimo dukema nasar kuba bijya 360 ayonye look menya Brazil yatashye wabo baravuga bati kweri warahashye ni inyisome cyangwa bo kuri YouTube bari babayirebera bonye. Oya yireke izi modoka kuzisomura imura zigabanyiriza agaciro. Kuko ni kuzoma mu cyongereza se kigize. Mu cyongereza cyane cyo nta kibazo cyacyo. Oya kibazo Rolls-Royce Phantom. Ikibazo si cyongereza. Ahubwo kibazo n'uburyo basomeye yo marike. Aha ni ariko ntago mbeshye. Okay. Ko ku cyongereza ntuzanshidikanye. Ko abantu bavuga kuri kubayobya. Ubona bibije ninde? Okay. Ku mwanya wa gatatu. Bakinyi bafite imodoka zenze mu gihugu cy'Ubwongereza kabisa. Kuri YouTube abantu bazozirebe. Turi kuzerekana live kuri YouTube. Ngo iyi modoka ya Firmino igenda kilometero 540 ku isaha. Uze? Uze? 540 kilometre par heure. Nuko. Uyibona umurabyo. Tugeze ku mwanya wa gatatu enjeni. Imyanya uko ari itatu yabayetse kwishyira abantu bakayitubwira oya imyanya uko ari itatu imyanya uko ari itatu abantu babaritse kwishyiraho bakayitubwira koko abantu bakatubwira uriya bimeze kuri imyanya itatu ko nyine mfite amatsiko mwe murumva n'abaye abakinnyi batatu bashobora kuba bafite imodoka zihenze kurenza abandi mu gihugu cy'Ubwongereza niho turi kureba uyu munsi abakinnyi batatu bashobora kuba bafite imodoka zihenze kurenza abandi mu gihugu cy'Ubwongereza urumva ari abahe si baharamo Pogba numve Pogba bameyange nande wundira batatu ba mbere se batatu ba mbere rundo nye ndi kwimagine batubwira abantu badukurikiye kubo aha cyangwa arahe mustere batatu ba mbere nya jamai kaze naho zigurira batatu afite imodoka zihenze kurenza abandi mu gihugu cy'Ubwongereza uharamo Pogba uharamo Pogba Obameyange yaburamo umunyagabo uyu munyagabo yaburamo ninde mukinyi muri batatu wumva atabize kuza kuburamo kature gifite amatsiko kureba umuntu ushobora kuza muri batatu nkurikize kwa feza bose nkurikize uburyo baba bashaka kwamamara se nkurikize umupira bakina se ibyo ntacyo bivuze
muri Chelsea nta umbona nubwo bafite amafaranga ariko bari abakenye bacese bameze nka abana bo mu gipadiri ntibakunda byacitse buri murugo imodoka adaje kunda nabyacitse he umuntu ukuri imodoka aja edange abakunda nyine no n'intuzo nyine nawe byumva yaza ariko ngoro kanta busuko musumunzana abantu bafite he aba ntago bafite umunzane kuri kanta Turi kuvuga mu gihugu cy'Ubwongereza aho ariko zamo ba CR7 mwe kubivanga oya turavuga bakeneye gukira mu gihugu cy'Ubwongereza uretse umva nkubwire batatu ba mbere aha reka turebe muvandimwe utumwa ko buza buvuga ko ari Aubameyang ubwo yitwa Kevin aha cyangwa se yitwa Shembarere Oxlade bara Oxlade nawe akunda aratwika umuvandimwe Oxi mu bahatwikana babo mu oh yeah Oxlade kuzikwa yavuye nko muri Arsenal rahimwa nk'ibihumbi 40 bana aga cyose cy'amafaranga mwana none se wayigura regizingi ibihumbi 300 niyo yashaka kagura moto cyangwa 400 aha akaba ari atahira gusa se gamani bahembwa buri cyumweru bro oya attention urebe bano bakinyi izi modoka zose tumaze kukubwira izingi zose tumaze kubona urebe imishahara babakije babatipurebe Ziruta imishahara yabo nyine ziruta imishahara yabo ariko ni nabo ugiye no kureba no muri ranking y'uburyo bahembwa bari mu bahembwa neza Oxlade Chamberlain bavuye muri Arsenal bahembwa muri za 30 40 yaguye imodoka mu 360 ariko zikushinyagura zikubirye neza ubwo kinyonza kabisa hanyuma nyambona uzayamarira mu ntusi amakipe arahemuka amakipe ufata umukinyi Aji gakena no hembwa 250 wahembwa 40 Poro pogo bayubaho Mege modoka Iba yitanga ukino no ngoga Ne moze no nta nizina nta niririwe ngaho uvuka Umba ko bamenye Poro pogo bafite imodoka uramutsuye nayo nijoro Eh Uramutsuye niyi modoka ya Poro pogo banijoro uri wenyine shobora gutitira amaguru. Kare kange sinzahure nayo. Hai. Ya Guinea imodoka yatashye arayijyanara. Mbahaye iminota ibiri yo kwitegereza imodoka ya Paul Pogba no kumbwira izina ryayo. Hirango mpinga. Iyi ni ya gatatu. Iyi modoka yitwa ngo iki? Ibaze ebyiri za mbere. Iyi modoka yitwa ngo iki? Nibi atari ya mbere ebyiri za mbere nizi. Abatipe barakimara kabisa. Iyi modoka yitwa ngo iki? Bugatti New Version 2019. Niko yo kuvuga. Abana bo mubakire babazizi shabere. Ni baze batubwire. Uwitwa Kwizera Kim Alexandre Nshuti. Claude Shaka. Kayiranga Mazimpaka. Bugatti. Mama ya. Iyi modoka yitwa ngo iki? Hey. Iyi modoka urabwiyeze ya Paul Pogba yitwa Bugatti yakusitira aya barakubeshya naga ko yitwa ndagira ngo wende umbwire iryo ari yo wewe nibuyizi noneho na mwanya wa kabiri twagiye navuga izina rirangiza kamaze mabwire ikomeza iyo modoka ino modoka yitwa McLaren Bugatti igura ibihumbi 865 bari inyonza mpingaje McLaren Bugatti iguri ubi 866 by'amapound imodoka uramutse ukubitanye nayo niyo Paul Pogba baba tayiri bako nizere ko yitwara imodoka washyira muri muntu nizere ko nkingi taparika kuri station rwose inwe sanse anzi irye ibiryo inwe mazutu irye ibiryo anzi irye ibiryo cyangwa irafumbirwa Bo tuzana imodoka ya kabiri kabisa. Iyi modoka irafungurwa. Abantu bihera ijisho. Uyu munyakoreya ara. Uyu munyakoreya iyi modoka yayiguriye. Yagiye ku ruganda wabo barazikora. Ikibazo. Wenga ibintu soni wayibonye. Haramani muri mutera tekera mutera tera nyamutera tekera. Mutekereza tekereza. Ngaho reba imodoka ya Wenga ibintu soni. Miliyoni imwe n'ibihumbi 150 by'amapound. Ya la. Nizere ko ingiba tayiha puraka ariko izo nari ifite wowe soon bayita abana bo mubakire ko batatubwira batubwira
Yes, Ferrari. Ferrari la Ferrari. Miliyoni imwe n'ibihumbi ijana na mirongo itanu by'amapawundi akoreshwa mu gihugu cy'Ubwongereza. Waguza uzo waguhiye retroviseri yingiri icometse hano hejuru. Nuwampirangira ijya. Usubiye retroviseri bire mu muhanda. Nuwampirangira ukuntu imeze. Wavuga irangi wowe. Neza ari amatabi nta kingirije. Oh, cyane imodoka ifite amatayi. Reba amatayi inyuma. Aya matayi ntabwo bakingirije retroviseri. Eh, kaza tawe. Benja. Imodoka zirya ibiryo kabisa. Imodoka ifite amatayi. Ngiye ntibayitekera. Iyi ngiyi noneho iranagira, iranatoranya. Ntiwapfa kohereza ibyo ubonye byose. Ujya ngo wohereze ikindi kintu kitari bugarirwa kinazize. Aya kandi noneho. Ubugari noneho. Hanyuma. Tugiye ku mwanya wa mbere uko iminota. Ibikorwa byanjye ko biba bigizera. Namba wa mbere yinde. N'abana barimo bamukeka tsetse. Yesu we. Niba ifite amapine iyi ngiyi yo simbi. Reba hakurya hariya. Aubameyang. Reba imodoka ya Pierre Emerick Aubameyang. Umuntu akwiramo. Ndebera. Izo modoka yitwara cyangwa iritwara. Ahubwo se umuntu akwiramo ndebera. Ngira ngo iyo ugiye wibwira aho ugiye. Ngira ngo iyo ugiye wibwira aho ugiye ubundi kijyana. Ahubwo wajya imbere ikagukurikira. Yes we. Reba imodoka ya Pierre Emerick Aubameyang. Inganya agaciro niyo wenga iminisoni bitandukaniye kuki ku mabara na design ne na design naba bana bo mu bakire byabacanze ngo iki ni igi ndorera oya reba benjo ni umutima mubi oya nabye umutima mubi gute ni umutima mubi kabisa. Nese bundi umutima mubi uyu ngiye wayiguha wayitwara kanetahire ubu ntiye mutima mubi. Bonse kuyo utsuko ntaje nifuza buko ugiye gutuma nifuza. Hari guri nifuza iki? Cardinals. Corona. Ikyango limited. Nano yo gura dai hatse ngo cyo gucuruza ibirayi mu Ruhengeri. Ngo iki? Demo munyaga bohan. Banirarembo. Izi ni 10 za mbere. Urumva? Ariko mwebwe ntimugire ubwoba tuzabashyira hanze bano bakinyi bose. Zipi Bruce wifuza nimero yanjye anyandikire kuri Instagram kuri Benjamin Gicumbi. Ubwo naza kunyandikira nimero ndaza kuyibona icyo nshakira akimbwira. Witwa Zipi arayinsabye. Aje ku rubuga rwanjye rwa Instagram kuri Benjamin Gicumbi ahinyandikire ubundi gahunda zigende neza cyane. Ngabo rero uko bahagaze mu gihugu cy'Ubwongereza 10 za mbere mwazibonye ariko tuzabereka noneho n'abakubiswe ku wa gatanu. Bagishakisha ifaranga. Batagira imodoka ze. Ko yaba zifite ariko zigenda nk'izigaruka. Ako tuzavuga mu kipe akomeye. Ushobora gusanga harimo n'abakinnyi bakizamuka mu kishusho cya mbere batazukura uguhembwa bisa. Yabyo si ari ikibazo. Abakizamuka mu kipe rwose reba nk'amafaranga uvana nk'ahembwa witwa Scott McTominay. Buriya yagiye imodoka imeze gute? Inde? Scott McTominay. Scott McTominay? Inote ya VIN. Nayo da. Imodoka yawe. Oya bagishakishiriza muri za Range Rover, muri za ki? Ibaza n'abagishakishiriza. Za Range Rover Sport. Urumva n'abagishakishiriza. Dushimiye Gorilla Games kuko yatugira icyizere ikadutuma kandi tugatumika. Dushimiye Ha Technologies Limited, dushimiye Magasin Sport Class. Dushimiye Kinazi Kasava Plant, dushimiye Agasusuruko Tangawize. Dushimiye Habem Writing ko yatuzaniye amatara meza natwe twayabwira abanyarwanda. Dushimiye Kibogora Polytechnic ari kaminuza imeze neza cyane. Dushimiye Monpey, dushimiye Amazing Tools ko batuzaniye ibikoresho by'ubwubatsi byiza bigezweho. Dushimiye Good Brand, dushimiye Kigali Ceramics ko baduhaye isabune nziza cyane. Dushimiye kandi Messenger Transport and Clearing Limited. Dushimiye Rwanda Form ko yatugiriye icyizere. Dushimiye SP ndetse na internet ya 4G. Noneho uriya we ni igitangaza.